Top 5, the best parts of the day. kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiye. Iri jambo rigaragara mu gitabo cya Bibiliya, itangiriro igice cya 2 ku murongo wa 18. Ushobora kwibaza impamvu y'iri jambo, impamvu wenda Uwiteka Imana yavuze ibi bintu donc bemera Bibiliya. Ubundi umuntu kubaho uri wenyine se, kubaho uri kumwe n'abandi n'ibintu bibiri bitandukanye. Iyo uri wenyine n'abanyarwanda bivuga ngo umutumwe wigira inama yo gusara gusa. Ubundi uba ugomba kugira umuntu mubana, yego umuntu mubana wabyumvise neza kabisa. Ni nayo mpamvu uyu munsi turi kwigarukiye mu bintu bijyanye n'urukundo, bakundana se, uburyo bw'imibanire yabo se. Kandi nkomeza kwibutsa ko iyi ni the top 5 nkuko mubimenyereye ku ma episode yindi yagiye atambuka. Cyane tuhereza ibintu bitanu, tuhereye nyine ni countdown, tuhereye kuri 5 tukaza kugera ku cyambere. Uyu munsi rero tuzaza kwigarukira ku bintu abasore bakora, abakobwa badakunda. Sinzi niba twavuga tuti wenda ibintu igitsina gabo se gikora, igitsina gore kidakunda, nabyo birumvikana. Nizera kandi ko mukomeje kugubwa neza, mukomeje kuba mumeze neza muri iki gihe nyine kitoroshye cya icyorezo cya COVID-19. Uyu munsi rero ndagira ngo mutaza no kwicwa n'irungo, dukomeza tunibanira mu bijyanye n'imibanire y'abantu, abantu abagore se cyangwa abagabo, muri ubwo buryo. Uyu munsi rero ikintu nagomeza kubibutsa ni kimwe, umuntu gukora subscribe, mugasangiza n'inshuti, gashyiraho commentaire cyangwa igitekerezo, ubundi tugakomeza no kubana. Iyi ni the top 5, murakomeza kuryoherwa. Alright, nkuko nakomeje kubivuga haruguru ni top 5. Uyu munsi kandi dukomeza kugaruka ku bintu bitanu abasore se cyangwa abagabo bakora, abakobwa badakunda. Cyane cyane urabyumva ko ni igihe baba bari muri relationships cyangwa mu gihe bafitanye urukundo cyangwa se bari mu rukundo. Dukomeza tuhera ku mwanya wa 5 nkuko bisanzwe. Nkomeza kubibuza ko iyi ari the top 5. Mwanya wa 5 ku bintu abasore bakora, abakobwa badakunda. Uyu munsi turavuga ku mwanya wa 5 haje kunegura uwo mwahoze mukundana. Ibi ni ibintu bibaho cyane, ugasanga ukomeza kunegura uwo mwakundanaga se, uvuga ati yarameze gukina gutya, ikoraga ibingibi, akenshi ukavuga ibintu bibi yakoraga. Ntekereza ko umuntu mugenzi wawe uri kubibwira, akenshi hari igihe utekereza ko wari kumva ko wenda utakimukunda se, utagishaka ko mwongera gushudika se cyangwa kugira ikintu muhuriraho. Ariko akenshi iyo ukomeje kubigarukaho igihe kirekire, nawe yatangiye gutekereza ko wenda undi munsi se nawe wazamunegura nkuko nguko wenda se, cyangwa kunegura nawe wasanga ari kimwe mu ngeso zawe, kuko buri gihe hari icyo kintu ugarukaho. Nimba uri umusore se, nimba uri umusore ukaba ufite uwo mukundana, icyo kintu wakirinda, ukirinda kunegura uwo mwahoze mukundana. Yego wenda ibi yakoze ushobora kubivugaho, ariko ntukomeze kuvuga yakoraga gutya na gutya, ahubwo ukikomerezanya mukagumana n'uwo muri kumwe, mukamwiganirira nyine ibyanyu abana guhora wenda unayigurana, ubundi mugakomeza mukaryoherwa n'urukundo rwanyu. Ku mwanya wa 4 w'ibintu abasore cyangwa se abagabo bakora, abakobwa badakunda. Ku mwanya wa 4 dufite
kutabona ko hari icyo yahinduye kuri we. Ibintu akenshi nkunda kubyibazaho, ari igihe ubona nk'umuntu abantu bari mu rukundo ariko mukaba muri kumwe muganira ariko wenda tutigeze wita kuri icyo kintu, tutigeze ureba ko hari ikintu cyamuhindutseho, kumva nyine ko aho ari ni mwiza kuko niyo mpamvu kuko wamukunze, niyo mpamvu ni muri kumwe nyine ukaba utita nyine ku bindi bintu kuko uba wumva ko ari mwiza, ariko akenshi ntago bo babibona neza, ntago babibona neza kuko akenshi usanga yabikoze kugira ngo arebe amarangamutima, kuko agahindura insokozo, agahindura imyambarire, inzara akazihindura ibintu just kugira ngo arebe amarangamutima yawe. Rero iyo utabyitayeho kenshi ibyo birababaza, niyo mpamvu batabikunda. Rero nakomeza kukubwira, nimba uri umusore se cyangwa se uri umugabo ufite uwo mukundana, ujye wita kuri icyo kintu, ujye ureba niba se umusatsi uyu munsi afite inyogosho imeze gute, se uyu munsi afite isoko zimeze gute, imyambarire, kuko babikora kugira ngo twebwe barebe amarangamutima yacu. Iyo byari riri ku mwanya wa 4, kutabona ko hari icyo yahinduye kuri we. Ibintu tugomba kubyitaho nk'abasore. Ariko nako twitegura kujya ku mwanya wa 3. Ku mwanya wa gatatu uyu munsi turasanga iki sasa. Nkomeza kubisa ko iyi ngiyi ni the top 5. Icyo musabwa namwe ni murakizi, ni kimwe gusa no gukora subscribe, mugatanga igitekerezo, mugasangiza n'abashuti banyu, ubundi tugakomeza kuryoherwa. Nk'uko nabibakubwiye uyu munsi twakomeje kugaruka ku bintu bijyanye n'imibanire y'abantu, ni mu buryo bw'urukundo se, uburyo nyine abantu babana, ko bakwita ku bintu bimwe na bimwe batari basanzwe bitaho. Twikomereza ku mwanya wa 3. Ku mwanya wa 3 ku mwanya wa 3 uyu munsi twasanzeho ikintu kivuga ngo abasore badakunda kwishimisha. Yes, uyu munsi yari ibintu bigenda bigaragara. Hari abantu babayeho mu buryo bumva ko kwishimisha hari igihe ari ukwangiza se, kwishimisha hari igihe ari ukwangiza amafaranga se, kwishimisha hari igihe ari ukwangiza igihe, kumva ko ibintu by'ingenzi nyine ari bya bintu biri buze guhita bimwinjiza amafaranga, ariko natekereza ko ayo mafaranga abereyeho kugira ngo amunezeze. Sasa iki kintu nacyo rero kiri mu abakobwa ubundi bakunda gusohoka, gutembera, kureba ibintu bishya, kujya ahantu ibyo ni bimwe mu bintu abakobwa bakunda. Kenshi rero iyo uri umusore utabikunda, uba hari ikintu kimwe uba wangije. Bivugwa ko niba utabikunda uri umusore kandi umuntu wabikunda, abita ari igihe kizagera aho ngaho akabikorana n'undi utari weho. Ntekereza ko atari ikintu cyiza nyine cyaramutse kibayeho. Nimba koko uri umusore rero, jya ugerageza byibuze mu gihe cyawe gito wabonye, wishimane n'uwawe, mutembere se, musohoke, kuko nutabikora hari igihe azabikorana n'undi utari weho. Make sure rero ko nawe wagerageje byibuze ukajya wishimana n'umuntu wawe. Hari ku mwanya wa 3. Iyi ni the top 5. Nizera ko mukomeje kuryoherwa. Tukomeza kumanuka tugenda tugera ku mwanya wa 2. Uyu munsi rero the top 5 ku mwanya wa 2. Ku mwanya wa 2 ushobora kwibaza se hari iki uyu munsi. Ku mwanya wa 2 rero dufite hari kugira impumuro mbi. What? Mwabyumvishe, kugira impumuro mbi. Nizera ko dukuri iki kintu no kukitaho. Iki kintu cyagutandukanya n'umuntu wawe, kugira impumuro mbi, kandi ni ibintu ushobora kwitaho bikagenda bikakuvaho, ugakomeza kuryoherwa n'urukundo rwawe. Nkuko nabivuze, kugira impumuro mbi, burya nta muntu wakunda umuntu ufite impumuro mbi, turabizi, kandi impumuro mbi wanagirwa ari ikintu gishobora kurwanyika. Sinzi impamvu rero cyatuma utandukanye n'umuntu wawe. Abakobwa rero ko kuri bo urabizi,
bita ku tuntu twinshi cyane, you know, ariko ako kantu nawe ntekereza ko ukumva ko kugira impumuro mbi, ugasanga se mu kanwa ntihahumura neza, bahase, you know, ibintu byinshi nyine ugomba kubyitaho ibyo bintu, ukamenya sure ko nimba ari n'akandi ukakitera ukaraba, you know. Akenshi abasore hari igihe batita ku bintu, igihe batita ku bintu bakumva ko nyine biri aho ngaho, icy'ingenzi ari akazi, icy'ingenzi ari ko wakoze, you know. Ariko iki kintu, you know, ugakaraba, ukisiga amavuta meza, ukahumura, ibyo ni ibintu nabyo byakomeza kugufasha mu mibanire n'umuntu wawe mukundana. Yes, nkomeza kubagira inama nyine abasore mwite kuri icyo kintu, nimba ari deodora, nimba ari amavuta meza, you know, ibyo byose byagenda bibafasha. Yes, iyi ni the top 5. Dukomeza kumanuka. Uyu munsi turi kwibaza ikintu kiri buze ku mwanya wa mbere ni ikihe. Ku mwanya wa mbere muri the top 5 y'uyu munsi, ku bintu abasore bakora abakobwa badakunda. Nizera ko ibyabanjirije mwakomeze kubyumva neza kandi bikaba ko byakomeje kubafasha, you know. Ku mwanya wa mbere, ku mwanya wa mbere uyu munsi hariho ikintu kivuga kiti kutamuha umwanya uhagije. Iki ni ikintu cyumvikana, ntekereza ko umuntu wese wumva uri kumva the top 5 nawe ntekereza ko twese twumvikana. Iki kintu tucyumvikanyeho kuko umuntu aba akeneye umwanya, you know, kugira ngo umwereke ko umukunda. Umwanya we akeneye, muha umwanya, ntumuhe amasaha 24 mu minsi 7. Ariko kanya gato ubonye ukamuhe, mwishimane, muganire, mubone umwanya, muvugane. Nibyo bigaragaza nyine abantu bafite ikintu bahuriyeho, you know. Ntabwo bivuze kwirirwa muri kumwe ahantu hose ni bande banyuze, no, ahubwo bivuze ko akanya gato ubonye, ako kanya ukamuhi, aboneka afite agaciro mu buzima bwawe. You need the top 5. Ku mwanya wa mbere niko nabivugaga, ni kutamuha umwanya uhagije. Basore se, abagabo, inama nabagira no guhana abo mukunda, mukabaha umwanya, mukaganira, bakabona ko bafite agaciro mu gihe cyane. Kuko nimba umara amasaha 20 nanga uri mu kazi, urumva akazi gafite agaciro, nawe muha agaciro rero umuntu wawe ukunda, umuntu ufitiye amarangamutima mu mwanya. Ibyo bizagenda bikomeza imibanire yanyu se cyangwa relationship yanyu ikomeze gukomera. Icyo cyari kiri ku mwanya wa mbere kuri uyu munsi. Nkomeza kubashishikariza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu, ubundi tugakomeza no kubana, mugatuhereza ibitekerezo. Iyi yari the top 5. Ntekereza ko mukomeje kumererwa neza nubwo turi muri iki gihe gikomeye cyane. Ibihe byiza nibyo nkomeje kubifuriza, kandi mukomeze gukurikiza inama tubaha, mukomeze kugendera kuri ibi bintu. Ntekereza ko mukomeje kugubwa neza. Yari the top 5. Naho ubutaha. The top 5, the best parts of the day.